Kuri uyu wa kabiri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda Minicom ifatanyije n'urugaga rw'abikorera PSF batangije ku mugaragaro imurikagurisha mpuzamahanga Expo Rwanda 2024 n'imurikagurisha ribaye ku nshuro ya 27. Preside Ngirinshuti arakomeza. Ministri w'ubucuruzi Dr. Jean Chrysostome Ngabitsinze ari kumwe n'abandi bayobozi batandukanye babanje gutembera mu byumba by'abacuruzi batandukanye baje kumurika ibikorwa byabo mbere yo kugirana ikiganiro n'abanyamakuru. Imurikagurisha ry'uyu mwaka rifite umwihariko wo guteza imbere ibikorerwa mu Rwanda mu buryo bwihariye no gukomeza kubishakira amasoko binyuze muri politiki ya Made in Rwanda. Mubirigi Jean Françoise ni umuyobozi w'urugaga rw'abikora mu Rwanda PSF aratubwira utundi dushya turi muri Expo. Harimo udushya twinshi, harimo ibikorerwa mu Rwanda byagiye bizamuka binaba byiza kurushaho. Hajemo no kugira ngo habemo no gufatanya n'abandi no kugira ngo barebe uburyo uko gukora neza kugenda kuzamura standards. Abamurika ibicuruzwa na serivisi byabo basobanura ko muri imurikagurisha ry'umwaka bagerageje kuzana ibintu byihariye kandi bifite ireme ugereranyije n'umwaka ushize. Karinganire Eugene, Raisa Uwabahizi ndetse na Nkundo Mukiza Isidras ni bamwe muri aba baje kumurika muri Expo 2024. Ku nshuro ya mbere tugeze hano nuko bigaragara ko abanyamuryango batwishimiye n'uburyo twateguye neza, dufite ibintu byiza cyane. Gusa twasabaga PSF kugira ngo igabanye ibiciro byo kwinjira ku marembo kuko abantu barinjira ari bake, niko twayibonye. Sinzi wenda bazaza ariko ntabwo bari kwitabira cyane. Ubu ngubu rwose urabona ko turi gufite abantu batwitabiye bitewe n'ibintu badushaka nka poto. Mukiraza fase mufite iki ngiki, yego turakikugezaho. Ndashaka umwana ko ashaka kwiga muri vacances, se murabitugezaho? Yego turabikugezaho. Ukabona ko umusaruro uri kugenda wiyongeraho papa y'umwaka ushize bitewe na products twasanye no mwaka nta kibazo. Igishya muri Expo y'uno mwaka nuko cyane kuri twebwe nka Expo icuruza ino nzoga, nuko abanyamahanga benshi basanzwe bazimenyereye badusanze hano kuruta uko badusangaga muri showroom yacu Vitalia Sonatube muri etage ya mbere. Baje ari benshi, rero nicyo tandukaniro. Abacuruzi bitabiriye imurikagurisha bemeza ko riteguye neza, ariko ku rundi ruhande ngo hari bimwe bigomba gukosorwa nk'urusaku rwinshi ngo rubangamira abakiriya bamwe na bamwe. Sina Gerard amaze imyaka irenga 20 yitabira amurikagurisha nk'aya, asaba ko urusaku rw'imiziki ruri muri Expo rukwiye kongera gutekerezwaho bakarugabanya kuko rubangamiye bamwe. Iby'umuziki bigira Expo yazo, amarushanwa y'abacuranzi bakajya mu kabuzi ko hari ibyo gucuranga no kubyina, ariko hano turifuza ko habamo impinduka ijyaniranye na gahunda, bakagira amasaha bagena kandi ibyo byahoze bikorwa, cyangwa se bakagena igice kimwe gishobora gukora, ariko ugasanga ari gahunda abantu bashobora gusaba, ndetse tugashobora no kwakira n'abantu biyubashye mu cyiciro cyabo. Uramubwira tuzaze kudusura ngo havamo urusaku rwinshi, ntabwo nzaza ngo mu rukonza n'abana. Ibibazo byose bivugwa muri Expo nibyo Ministri w'Ubucuruzi n'Inganda Dr. Jean Chrysostome Ngabitsinze asobanura ko bagomba kubyigaho mu rwego rwo kunoza imitegurire yayo. Hari ibibazo bishobora kugaragaramo muri Expo, ariko ntabwo ari ibibazo abantu bavuga ko bitabaho. Dushobora kugira abantu benshi akaba imirongo n'iki, ibyo ndumva atari ibintu umuntu yatindaho ku buryo byafata umwanya munini. Tudusaba Abanyarwanda kuza hano bakaza guhaha mu mahoro, nicyo kibayemo bakagitwara neza bakaba bakitubwira. Kandi turifuza ko rwose abanyamahanga baza dufatanya, bahabwa umwanya, bahabwa agaciro, kuko kuva mu mahanga ukazana imari yawe ahangaha ukayishyira ku isoko ukayicuruza ni ikintu gikomeye cyane, duha agaciro gakomeye. Imurikagurisha ry'umwaka ryitabiriwe n'abaturutse mu bihugu bitandukanye biringa 20 harimo n'u Rwanda. Abanyarwanda baje kumurika ni 329 mu gihe abanyamahanga ari 119, bose hamwe babarirwa kuri 242. Abaturage barirwa hagati y'ibihumbi 5 n'ibihumbi 10 niho bateganyijwe ko bazajya bitabira buri munsi muri Expo nk'uko byemezwa na PSF Rwanda. Placide Nyicuti, i Kigali.